Hari igihe njya ndeba abantu twiranye cyangwa inshuti zanjye twirirwana, nkibaza bano bantu bazavamo abapapa nyine, bakora ubukwe, babe bafite abana ahantu runaka, bavuga ati: "Mwana wanjye, ibyo bintu ntubikore," akanamuhabya, akaba afite nyine umujinya Iyo ndebye mu bashuti banjye, mbona nta n'umwe uzamuvamo. Ejo iyo urebye, ubona mu nshuti zawe zose ufite ari nde muntu ubona utazigera ubaseriye, niyo yagira urugo, niyo yakora ubukwe bwa miliyoni 500, ukabona ntabwo azigira abaseriye? Ngenda bafite nka bane mba nzi ko batazabaseriye. Uwo bita Tony, sinzi niba azabaseriye nyine, akagira urugo, akajya ahabya abantu, akavuga ati: "Umva petit, ibyo bintu ntabwo mbishaka." Nyine agahabya umwana ati: "Ntabwo nshaka kuzajya utaha saa 1." Nyine bakavamo abantu b'abapapa. Mu bantu mwiganye. Noneho mwana we Pasi, wiriwe? Ntabwo wiriwe, urabeshya. Ariko bana, ujya urengera inshuti. Ibaze ko mu nshuti zanjye ari muntu uri sérieux, nanjye umuntu nyine wabona uzavamo umuntu w'umugabo, akagira urugo, akajya nyine ahabya abana be, akababwira ibintu byinshi cyane. Ameri, wiriwe? Ndi kubeshya, wihangane, nta kintu mfite. Ndi umusore ukennye cyane muri East Africa. Sawa, nta kibazo, nta kibazo. Urumva rero, sawa, umugoroba mwiza.